aza nsumira ashaka kunkubita umuhoro mpita nsubira mu nzu ndakinga numva bakatwarira imyaka ntago ntituza ahantu bari gutunije no kutufira baba bafatiye ibyo murumva baje bafite intwaro gakondo Ni kenshi hagiye humvikana ubujura mu karere ka Gicumbi bamwe bakabisanisha n'umubare mwinshi w'urubyiruko rwo muri aka karere rutagira akazi. Mu ijoro ryo kuri uyu wa gatatu abajura bitwaje intwaro gakondo bateye urugo rwa Bizimungu Jean Bosco bahohotera abakobwa babiri bahabaga. Ngo ahagana saa munani z'ijoro nibwo Bizimungu Jean Bosco yumvishe imbwa imoka arasohoka akigera hanze ngo ahita kubitana n'igisambo cyari gifite intwaro gakondo gusa ngo gihita kiruka kirenga mu ishyamba ribegereye. Nyuma yaho ngo nibwo aba bakobwa bamubwiye ko babafashe ku ngufu. Muri aba bakobwa bahohotewe umwe afite imyaka 17 akaba yari umukozi wo mu rugo undi afite imyaka 20 ngo akaba ari mwene wabo w'umugore ko na virusi yasanzwe nk'uko Bizimungu abisobanura mugihe nasohokaga mita mfubirana n'igisambo cyari gifite umuhoro gifite n'icyuma cya fera beto nini cyane nka 12 ifite ntuza diametre nka 12 gihe n'ukuntu ubwo rero nasohokaga kubera ko we nacanye itara akabibona yasushe n'unyitegura aza nsumira ashaka kunkubita umuhoro mpita nsubira mu nzu ndakinga nuko mpita ntabaza kubera ko mfite umuzamu hari inzu turi kubaka nk'uko muyireba umuzamu niho yari ari kubera ko twaranyije gukinga kugira ngo wenda bataza gutwara inzugi kubera ko hari kure y'iyi ngiyi tubamo umuzamu ubwo aza aje gutabara ariko mukoza gutabara amaze kuvuga cyane ubwo hari ikindi cyari cyaciye ku irembo kiri kureba uburyo bwaza gucukura nibwo umuzamu mubonye amaze kumubona n'imbwa ni nabwo yamukurikiranye mukurikiranye nyine ubwo ngiye nasohotse umuzamu ari kubirukankana bamaze rero kutubona babona ko tubegeye cyane nibwo bahise birukanka ariko mu kwirukanka tuza guhura n'ikibazo cy'uko abana ba murenge se b'abakobwa bari bafashe ku ngufu nibo babitubwiye twamaze gusohoka twirukankanye ibisambo bahita bataka bati musanze barangije no kutufira baba bafatiye ibyo murumva baje bafite intwaro gakondo bari bafite urumva icyo cyuma ikintuza cya fera beto kinini bafite umuhoro bafite inkota urumva baje bo bahita babatera ubwoba babateye ubwoba biba ngombwa yuko babura icyo bavuga nyine kugira ngo batake nuko twebwe twari tumaze kubimenya urumva imbwa yamutse imutse ngiye kureba ikibaye nibwo bahise bavuga yuko bafashe ku ngufu uretse ubujura bwabaye muri iri joro mu murenge wa Byumba ngo no mu yindi mirenge igize akarere ka Gicumbi buri kwiyongera cyane cyane muri ibi bihe bya coronavirus ikibazo cy'ubujura inaha kirakomeye si ubwa mbere n'igihe cyose ubujura akenshi na kenshi baza batobora amazu hakazamo no kwiba n'inka kubera yuko mu minsi yashize hari abantu bajya muri batanu bibye inka zagira inka icyo ni ikibazo kituremereye muri kano karere ka Gicumbi murenge wa Byumba Mu kubw'umwihariko ni ibyuma bya gakondo intwaro za gakondo haba hari imihoro akaba n'ibindi byuma bagenda bagacura mu mafera beto ne batumereye nabi barutse kuza bapfumura inzu y'umubyeyi hano hirya bakuramo ihene bakuramo na telefone aryamye ari mu nzu kandi bamusangamo ariko ntiyabasha kubabona agiye kwicura asanga inzira arangaye bayipfumuye none ubu ngubu ikigezweho bari kuza bakatwahirira imyaka ntabwo bamenya ahantu baturuka bari kuza nyine abashumba bakatwarira imyaka ntago ntituza ahantu bari guturuka umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mu Rwanda Dr. Murangira Thierry yabwiye TV na Radio 1 uko abo bakobwa bahohotewe n'abajura bari mu bitaro bya Byumba ngo ndetse iperereza rikaba ryahise ritangira kugira ngo bamenye abahohoteye abo bakobwa ayo makuru twayamenye turi gukurikirana abagabo iri gukurikiye iri gushakisha abagabo bateye mu rugo rw'umugabo w'imyaka 40 wo mu karere ka Gicumbi murenge wa Byumba akagari ka Gacura bwenge mudugudu wa Gacura bwenge abantu bateye bakaba bahakorera ibyaha bitandukanye bikaba byabaye mu ijoro ryacye ryo kuri 30 ryo kuri itariki ya 30 ukwezi kwa 9 abahohotewe bakaba boherejwe mu bitaro bya Byumba kugira ngo bitabweho bahabwe ubufasha bwa kiganga n'ubundi bufasha
tukaba rero dukomeje iperereza kugira ngo abo bakoze ibyo byaha batabwe muri yombi. Si ubwa mbere humvikanye ubujura nk'ubu mu karere ka Gicumbi by'umwihariko mu murenge wa Byumba, bamwe bakabisanisha n'umubare mwinshi w'urubyiruko ruba mu mujyi wa Byumba rutagira akazi, ndetse hakaba n'abandi bavuga ko ubujura buterwa no kuba baturanye n'amashyamba, nyamara ibyangombwa by'aho batuye bigaragaza ko araho gutura, bagasaba ko abafite amashyamba yegereye ingo yakurwaho, dore ko ngo ari n'indiri y'abanywara umujyi ku manywa bwakwira bagashaka ibyo kwiba. Kuba abajura basigaye baza kwiba banafite indi migambi irimo nko gufata ku ngufu, nibyo bamwe mu baturage bo mu karere ka Gicumbi baheraho basaba inzego z'umutekano kongera imbaraga mu kuwukaza kugira ngo batagera no ku rwego rwo kuvutsanya ubuzima. Atanazi Munyarugendo, TV1 mu karere ka Gicumbi.